So guys, nongeye kuba ikaza no kuri Venke Impa ndetse no kuri filme yacu My Heart. So guys, rero murabizi ko filme yacu My Heart tugeze kuri episode ya 308. So guys, rero murabizi ko filme yacu My Heart twaherutse Yannick atarakanguka. Ese uyu munsi wa none Yannick yarakangutse. Twaherutse Yannick akiryamye akiri muri koma atarakanguka atarasubira ibuzima. So guys, rero niba Yannick yarakangutse uyu munsi kuri episode ya 308 muraza kubibona neza ko yakangutse. So guys, rero murabizi ko tubakunda kandi murabizi ko ibikorwa byose tuba turi gukora rimwe tuba turi gukora kandi murabizi ko iyo dukoze ikintu ari mwe tuba turi gukugikora. So guys, rero My Heart murabizi ko ari filme ya mbere muri uru Rwanda ndetse niyo filme ya mbere muri uru Rwanda, niyo filme ushobora kureba ugakuramo ubutumwa bwa kubaka iminsi zawe zose uzamara kuri gisi. So guys, rero niba ukunda izindi filme zose ukaba utarareba filme yacu My Heart ndetse ukaba utarajya no kuri Kilimani Empire ngo urebe ibikorwa byose bikorerwa kuri Kilimani Empire ndetse ukaba utarakora subscribe hano ya kuri Kilimani Empire, aho ngaho waratakaye cyane kuko niba utaraba umunyamuryango wa Kilimani Empire ndetse ukaba utaraba umunyamuryango wa Venke Empire. So guys, rero aho ngaho ndagushishikariza kugira ngo ube wabikora mu ba mbere kugera nawe ube wabasha kwibonera ubutumwa bwa mbere bubaho muri kino gihugu. So guys, rero filime yacu My Heart murabizi ko tugeze kuri episode ya 308. Ejo murabizi ko twabaha episode ya 307. Ibyavuye muri episode ya 307 mwabibonye. Mwabonye ko Yannick n'uyu munsi wa none atarakanguka. Mwabonye ukuntu bijobeja ari kwitonganya kubera ko yareze umwana bakaba mujyanye nta n'ikintu bamusigiye. So guys, rero murabizi ko filime yacu My Heart murabizi ko harimo utuntu tugiye dutandukanye kandi murabizi ko Kasha nawe kugira ngo Yannick ajye guhera murabizi ko yabonye Kasha umurukwe gukamurya akabona Kasha akabona atamuzi kandi amuzi kubera ko Kasha yigeze kumugirira nabi umurukwe gukamurya cyane agahitamo guhera. So guys, rero n'uyu munsi wa none murabizi ko Yannick atarakanguka. Niba muri episode ya 308 araza gukanguka nabyo turaza kubireba tubiteza amaso mu kanya saa 5 zuzuye kandi no episode ya 308 iza kubisohotse. So guys, rero niba ukunda filme yacu My Heart ndetse ukaba utarakora subscribe hano kuri Venke Empire kuko iyi niyo channel yonyine ushobora gukuraho byandesensi zose za filme yacu My Heart ndetse niba unakunda na filme zacu ibanga icya kuri Miss Nyambo ushobora kuba warakoze subscribe hano kugira ngo nawe ujye umenyeshwa buri bikorwa byose bigiye gukorwa ku mafilme yacu yose yombi uko ameze. So My Heart ndetse na filme yacu ibanga kandi niba uzikunda cyane narwe turagukunda cyane kuko uri umuntu w'intwari cyane wahisemo neza kuba warakunze ayo mafilme yose abiri kandi murabizi ko ibikorwa byose twadukora rimwe tuba turi gukora n'abandi dukorera kandi ndagushimira wowe wakoze subscribe hano kuri Venke Empire ndetse nawe washerinze kuri bagenzi bawe ndetse nawe utarakora subscribe hano kuri Venke Empire nagushishikariza kugira ngo ube wakora subscribe kugira natwe dukomeze tujyane mu bindi bikorwa byose turi gukora hano kuri Venke Empire ndetse dukomeze tujyane no muri behind the scenes zose za filme yacu ibanga ndetse na My Heart. So guys, rero ndabashimiye kandi twongere duhure mu kanya saa 5 zuzuye tubagezeho episode ya 308 kandi turabizi ko mudukunda cyane natwe turabakunda kandi murakoze kuba mwarakoze subscribe hano kuri Venke Empire.